Obanyarwanda ndimugira ubwoba, leta y'ubumwe ndijibesha, yarinze u Rwanda rwacu izaturinda, ndandambara yandera ubwoba, umutekano gwacu nugwa kwanza, ingabo zacu n'ingotanyi ngo ndawazitsinda ziraturinze, ndakurahiye ndandambara yanderu. Ubundi umugoyi original ni umuntu wabaga ufite ivunda. Ivunja ryari abantu bari barwaye, bari barabastari byatari. Rero nanjye ndi mu bantu barwaye amavunja, hariya ndazwi cyane. Uzwi ku ivunja? Nzwi ku ivunja ryatari. Muri generation ya hariya niho nari ndi metere ivunja. None se waje kwambara inkweto ryari? Wambaye inkweto ryari bwa mbere? Wari ufite imyaka ingahe? Kira gihe ndabyibuka ko ubuzima bwaje kuducanga nkimara kugera mu myaka yo hejuru. Nyuma y'ibyo ngibyo niguriye ninjye muntu wigure bodaboda narakotije. The Choice Live. Ndundinye kuko ndacho no gutwara, kandi ndumbabuke kuko ndazongera kurakara. Hivyo wangose byose vyabaye ngingo, uma mu mutima gwanje bihora bindoneka. Maneno yako yamenichoma. Uri kungeret. Ya murakoze cyane. Bamwita ndandambara. Leonard Nsabimana. Kumbi witwa Nsabi nawe? Nitwa Nsabimana. Nuri ari Nsabimana. Nawe witwa Nsabimana? Ntabwo narimbi, nanjye ko ari Nsabi gusa. Aya ni Nsabimana yahini. Ni nanjye ubwo nitwa Nsabi. Nawe uri Nsabi kabisa. Urasa neza bro. Murakoze cyane, ndabashimiye cyane rwose. Asha banza noneho pika uzamukuramo barashe. Uriya musaza ni sawa cyane, ankuye ahantu hakomeye cyane, ndamushimira pe. Ibintu byose bibaho ntabwo nyambura kumushimira kubera ubuzima yamvanyemo. Abantu banzi mu bwana bwanjye ubundi bavugaga ko ntazabaho, ko njye ntazigera mbaho kubera ubuzima nabagamo ndi umwana, nararwaye, mama wanjye yarantaye, bambonaga ubundi bavuga ko ntazabaho. Ariko right now niyo mpamvu ndwana intambara, ngerageza kurwana intambara kugira ngo nereke abantu ko atari bo Mana. Wenda nzagenda mbigarukaho, wenda nimukomeza kubimbaza ndababyira purwa. Yego. None se ubundi amazina y'ukuri wavuze ko witwa Nsabimana Leonard, uvukaga na heza? Nukuvuze nitwa Nsabimana Leonard, iwacu ni Rubavu ku Gisenyi. Navukiye ahantu bita mu Byahi, ahantu bita ku Mubyahi muri Ngugo kuri Buhuru harazwi. Aho hantu abantu bazi mu Byahi ku Gisenyi niho hantu abantu barwaraga amavunja, babajizwaga hariya. Afete hariya niho abahabaga abantu barwaye amavunja benshi cyane mu Byahi. No mu Kivu ngo haba ngo Kabuye bajyaga batayo abakobwa bagize bate nibyo? Ayo ni amateka, ariko ngiye icyo nzi bavugaga se ko Kabuye ngo binibiki kugira ngo tutumye uriho abantu batagaye abakobwa batwaye amada, batwaye amagaye amada kwa batwaye inda rusesa. Ariko njyewe hariya haru hari hazwi nka abantu barwaye amavunja niho mwabarizwaga. Ikindi ubundi umugoyi original ni umuntu wabaga ufite ivunda. Udafite ivunda ntabwo wabaga uri umugoyi. Wapi urangiye ndi mu bantu barwaye ivunda harabyata, ngo byageze aho ngo banyi bampimba n'akazina ngo nitwa Kanyoni. Kanyoni ubwo yavuze iki? Ni ngo akaguruka amaguru gameze ngagimbata. Kagenda amaguru abwatarenga ameze ngagimbata, amaguru gameze ngagimbata. So hari ahantu rero ivunja ryari abantu bari barwaye, bari barabastari byatari.
Rero nanye ndi mu bantu barwaye amavunja. Hari andazwe cyane. Uzwi kwivunja. Nzwi kwivunja byatanze. Niwe nyine. Ni wowe banzaga. Muri generation. Muri generation ya hari ano nari ndi metre ivunja. Nore se waje kwambara inkweto ryari. Umva habaga ba metre pombe. Metre pombe sizo cyo bisobanuye. Usinda? Umuntu umwe umuntu nyiri cupa. Usinda. Nyiri cupa kandi. Oh, ni metre ivunja. Metre ivunja. Ivunja. Nore se waje kwambara inkweto ryari. Wambaye inkweto ryari bwa mbere. Warusumye nk'imyaka ingahe? Kiragihe. Ndabyibuka ko ubuzima bwaje kuducanga nkimara kugera mu myaka yo hejuru. Ubuzima bwaje kuducanga none kuko haraduturanye n'umupaka ni naho nize muri Kongo ngiye. Ndi mu bantu bacuruze na petrole yo imwe yandi bakubita gutya mu gacupa. Bagendaga kutanishura wese n'akabido. Akabido ku rutugu. Hasa muri Kongo hari yari business. Yego. Yari business ya danje. None nge nambukayo koko nayo ifite imiryango mbayo ariko nampiga. Ariko no mitanjya muri business yiki yo gucuruza petrole. Nuba ngo ndi mu bantu muri Goma mu mujyi wa Goma. Ndi mu banyarwanda bigure boda boda yanditseho Nike. Umwaka ndi gucuruza petrole nkabika. Umuntu waguraga boda boda yanditseho Nike kiragi. Wenda kugira ngo byemere nge navutse muri 92. Kugira ngo wende umve ko nabaye muri za 2000. Ifaranga ryari danje za 2024 rero kirage nambutse Kongo njya gucuruza nabaye nyuma y'ibyo ngibyo niguriye ni nge umuntu yigure boda boda narakotije boda boda umwaka wose ngura boda boda kabisa yanditseho na mita nsezera kazi mita niyambukira igisenge cyeje petrole mwe agakoro bo ika kaguraga 25 agakoro bo urakase bre agakoro bo ndakaza No, nyuma yaho boda boda zishaje tenasa izi story twazi yagaritse ko boda boda zishaje ubwo nese tenanongera ndambuka njya gukora ikiyede ahantu bita za masisi za mushaki none ngeze mu kiyede no mitanjya kudiringa buhari ko nujya mu kiyede none kuko nanze ko ndi mu Rwanda mvuye mu Rwanda kandi narataha none nkahita ndiriga na boss ati niturangiza akazi iyi nzu ni nzajya uyicunga umva nkaba umuzamu mwongera mu gitondo abafundi baza n'abayede nkahita njya no mu kiyede urumva rero iyi mana tuvuga harimo inyigisho ntabwo ari gufa gutera story nta muntu upfa kugira hiti ataravuye ahantu runaka kabisa. Can you imagine kuva 2017 ubu ngubu nibwo ndi kugerageza gushaka aba promoter mumfashe ayo mateka nta uyu nguyu ntago azabaho rwose nari ndi umuntu warwaye amavunja meze nabi bwaki uburya imiryango yaratagwa ngo narizwe n'umugore wo umugore wa papa utarambyaye muri 90 navutse 1994 umudamu wandeze yarokose genocide yakorewe abatutsi hanyuma niwe mugore wa papa ni fenomene ndende kuko ubuzima bwari bwa chance mama niyo makuru numva hano mama njyana kwa tati naho ndakomeza ndasufra tata njyana tate papa rero yari yatabaye uwo mudamu aramuhisha bari bari n'icuti bari barabasheri baranabyaranye uwo mudamu rero wa warokotse niwe wandize mfite ubundi nta no kuvuga ko yandize mfite imyaka 2 ubundi amateka avuga ko ngiye uwo mudamu yandize mfite umwaka n'igice urumva nkomeza gusufura na abantu buzima bwa danje bukaka yarandera maze kugira imyaka 6 ajyana mu ishuri kugeza iyi saha ndi muri campaign maze ibyumweru 3 ariko ndino kumva yuko atameze neza yagiye na transferi hano umva hari gemara n'umwaka ntageze mu rugo nabaye umuntu w'umugabo sinyenda nkajya kwishakira ubuzima urumva navuye mu rugo nago ari ukindera nge narigendeye yego nishakire wenda ubuzima ndiye ko nagira umuryango nanjye mba umugabo urumva mubona gake ariko amakuru mfite nuko ubu ngo anagamitse neza niba ari no kundeba kuri kamera nanohereje link ko ndajya kuri televiziyo vuba ndamusura uwo mudamu wandeze ndanamushimira cyane ko ubuzima mfite niwe
kandi abantu bavuga ko ntazakura ni Imana niyo nkuru bamenye ku Imana ibaho ngundandambare gutanga ibyishimo ku banyarwanda kwera iyo ndirimbo so urumva rero iyo umuntu agiye ku mwuka wabazima ubuzima ugomba kwizera ko ejo bizagenda neza cyangwa ejo bundi yego impamvu byose tubiciyemo nuko waruvuze yuko ushimira muzehe yuko yaguhinduriye ubuzima kuko indirimbo ndandambara byaje bitebyo wayikoze gute kuko indirimbo ndandambara ubundi ntago narimbaga indirimbo za politiki ariko urukundo kwera ibyo yakoze ndetse ubyo ndandambara yaje afite ngiye kubwo ubuzima bwanjye bubi nababwiye nge nahise nirukira mu rusengero yego nahise mfata maze kugira imyaka nka 15 gutyo nahise ngiye imyaka 15 ni mu myaka nk'itandatu nkitangira primaire ngiye nahise nirukira mu rusengero nangira kujya ndirimba muri Ecole de Dimanche noneho kubera mfite imana yo kuririmba nkaba n'umuyobozi wakora abapasiteri arabagise ku Gisenyi baranze ko ari bampesteri barenze batatu bandize kugeza ngeze mu myaka 12 indirimbo ntanambara ntabwo ari indirimbo yari korasi kugira ngo abanyarwanda babyumve byo ndabisobanura cyane hari amakorasi yaterwaga mu mashyi ariko avuye mu byumba by'amasengesho none abayateraga kubera umwuka wera kuko wateye indirimbo nzakagendana agakiza k'Imana we yaduduye imitwaro yaduheta mishaga none tugenda twemye nta ntambara yantera ubwoba yarinze Danieli zandinda amateka ya Gideoni na Danieli Danieli bamujugunye mu rugobo rw'intare bagamije ngo izo ntare zimurye bakeneye ko zimutapfuna kumukanja kanja ugomba kubiba nk'umuntu bari ukanja kanja yego ariko ndago zamukanjije yego impamvu zitamukanjije nuko Imana yari imufiteho umugambi yuko abaho yego so Imana iramutabara mu rwobo rw'indare indare ndizamuke ngo ndagerageza ngo resha ikigoyi ni nabyo byiza kuko ni narwo rurimi rwanzamuye indare ndizamujya indari ndagoza muriye kubera iki kubera Imana yari imufiteho umugambi niyagira akantu mvuga mutari kumva nacyo nabaye umunyakigali ndaza kubivuga mu kinyarwanda cyiza so urumva rero nge nahise mfata ubuzima bwa Daniel mitambuza n'amateka y'iki gihugu cyanjye igihugu cy'u Rwanda nyuza n'amateka y'inkotanyi zari ziyobowe na His Excellency Paul Kagame bari muri strago za danje aba leta icyo yari iriho itashaka ko bataha bavuga bagiranye ngo igihugu nk'ikirahuri uri kizuye amazi ngo nibagumiriye hanze ariko kuri umugambi bari bafite yo kuza kugira ngo babanishe abanyarwanda twese tube hamwe twumvikane ubumwe bw'abanyarwanda bwongere busubireho Imana irabafasha ibavana mu mashyamba irabarinda bavana muri souffrance bari barimo ibageza mu gihugu dore ubu ngubu abanyarwanda babanye neza buri wese abanye n'unda mahoro umutekano urahari so urumva nayize na struggle babayemo bari mu ishyamba bitambiza n'amateka yo muri Bibiliya nuko indirimbo yaje inspiration ariko njyewe nanakundaga n'uyu mugabo kuko njyewe naramukundaga cyane ariko narabuze uburyo nakora igihangano kugira ngo kizamugereho ikindi kandi nari ndi mu miziki kira gihe muri za 2012 2014 nari ndi mu 2024 2024 nari ndi mu miziki yara ku Gisenyi ari naho abapromoter bahari umupromoter w'ikira gihe wari wavugaga rikijyana ubu ngubu ntago yavuye mu bintu by'imiziki nari kuzamuka kira gihe ariko ntago byashobotse na ndateza ko nasohoye indirimbo zigera kuri 25 kuri 25 bakacira amasede sede zanjye banagaza kuri radio bakazishanyaguza bakazica kabeza wapi tukutukuto wowe nagushoboye bana nagushobotse ari naho umukobwa mushiki wanjye ndana mu respectinga re much respect nani Young Grace ari naho yanazamuki aratusiga kabisa kasanje wenza nzaca hehe ku miziki nayikoze ngiwe nzaca hehe so nkomeza kwisunika ni Imana rero yazanye inspiration kubera ko n'ubuzima nabaye muri Imana afite umugambi ko n'ubundi nzakora hiti ariko njyewe uko niziraga Imana ko no mu rusengero pasiteri yarambye ati
uzabonana no pastor yigeze kumujya muri 2025 gutyo ndi kuririmba mu rusengero nabizi byuwe 2025 wambaje kundirimbo ndandambara reka mite nyivugaho umbye kunonge yaje gye kintu cyambere ndandambara nubwo nambaye herere nubwo nabaye mustari cyangwa so muhanzi gye nemera ku Imana ibaho icyo gye pastor yabikubwiye mu pastor nge nandi kuririmba muwe mwaka muri 2025 oya bibiri na gatanu mumbabarire kubera ko ikinyarwanda kiranjangaga ko nize niziguma sana umva ni nariziguma imyaka nk'icumi n'ibiri hari igihe ikinyarwanda hari igihe njya nshuhaguzwa mu kinyarwanda sana mu 2025 naho 2012 teno pastor araza yego ndi kuririmba ndi naririmbaga byatara abantu bakagwa hasi bakarira bagishima bicimo ibyishimo bikabasaga pastor abibonye ari petit wundi kukubona wowe uzagira ahantu ubonane n'abantu bakomeye uzaririmba indirimbo igere mu Rwanda igere no mu mahanga n'ukuri ku Imana yo mwijuru ngugu umusaraba gwa Imana ndagusimbutse uragurenze ngugu ndagurenze urese ko bisuka ugugaruga inyuma ngo nago gurenze ngugu ndagurenze bisugurengura rero nico kintu cyaje kuvuga abazungu bashatse ko dupfuka ariko abanyarwanda baranga bati nago twapfuka kumbi nico bivuga biriya bintu eh bino bintu bivuga abazungu nanze ko dupfukamo nashatse ko dupfukamo twe turabyanga turahaguruka nibyo bishatse kuvuga ndagombaga nago nakubiza mavi ngo nzenguruke igihugu cyose ndi gupfa gukubita amavi gutya gusa nabaye ati mwanze ko dupfukama ariko turabyanga turahagara sha nari ntaguye kabisa nari nguyesha ntago wagora ntago babu karakano kabisa bashatse ko dupfukama hasi karakano kawe wagashobora Brenda ahubwo niwe wagashobora mama uruva ariko impamvu yo nakorohera urumva n'ubundi turanye urubutaka ubu se nkanje wavunika mbabari wavunika atasiyo dukomeze urukumva hanyuma pastor yari akubwiye na serviette ko na marira garavu na serviette giziyari garege gaveda maragaragu garege gagwe ariko uzigusetsa abantu nawe ukisetsa ninje mundu setsaga abantu nanye ngiseka ndandambara bina 2026 ngo nibwo wakoze decision yo kuva mu rusengero gatanya navu mu rusengero yegereze mikoro na asa navuye mu rusengero urumva pastor ambya ati 2022 uzakora indirimbo yego imenyekane ku rwego rwo mu Rwanda mu gihugu cyose ndetse no mu mahanga uzajyayo uzajya mu mahanga utangire kujuririmbira abantu kuko Imana iri kubona ufite inyenyeri yo gukundwa no gukora igihangano kizamenyekana mu Rwanda ndetse no hanze ubupastor abimye ndi kurimba mu rusengero kuko yaramanuriye maze kuririmbisha abantu byari ibyo mu rusengero kurwo rusengero ryo byari bishize hari yashize igihe pastor arwanye na mugenzi we aho ngaho aho bagwanuriye ya wamanuriye pastor wasengeraga hehe ari muri ADEPR nta hakuna ntago ari mananga ari muri ADEPR ni muri Nazare ni muri Nazare nahagiye bara muri Nazare barandekirise muri Nazare eh narindi metre muri Goshen ahamutaga muri Goshen Holy Church habaga mu pastor wari uzwi mu Rwanda witwa Bosco akoraga ibitangaza abantu bagatonda umurongo umukuru urwo rusengero none wakubita na n'umupastor yitwa Donati na Donati nawe nuva muzi Donati avuga ati jaka kiza ngakuyemo ndakwishe ese Bosco ubwo yakoraga ibi yari ataka kiza ngakuyemo ndakwishe nibihe bitangaza akoraga nyine Bosco Bosco baje nagubira nawe ibonaga gutyo gusa none sije ndi ndoneshejwe ariko nje nari ndi umupinzi nje naririmbaga kubera Imana ariko nje nari ndi umupinzi tu ako nako nje nabimiraga ba ndi ndoneshejwe undi se he ndi ndoneshejwe undi bo nwango Donate bamuringu ikofu urumva Donati yambaraga ikoti ndibuka rimurekuye bya danje iyo koti ubundi mu bugoye baryiba ibintu byose bikurekuye n'urukabu n'uwashaka ngo mbare igikabutura kikurekuye babyita squempara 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 nonongi mu bebe yawe kino kintu nizo hano hasi ni squempara Ini ni menerifu. Ini ni menerifu. Ini ni menerifu. Ini ni menerifu.
uri kumva bro ewana aba muri coffee Donati n'uyu dorebwa urangubise urangubise atishaga kizanga kuyemo ikota ikura Donati sempara bayitokora sempara sempara ikuramo tava ati mureke murebe ibintu bigiye kubera mu icyacyi abakristo bazatangira gutawanyika mu rusengero kaka nanye mba ndavuze ngo kuvuga ngo kwa Jina kwa Jina vuga ngo kwa Jina kwa Jina vuga ngo kwa Jina kwa Jina nanye ndavuga ati kwa Jina kabisa sha n'icyo gihe rero aho ngiye narapingaga naje kukwega ngo nkwere kukuntu na abantu bamanuriye niho hantu barwanye binavuga no muri za Arabie zaravuzwe no mu itangazamakuru bya aho none nasengeraga rero nge no mupinza abantu babandu barwaniraga mu rusengero wa uramanurira nkandi uramanurira nkandi ko ngewe naye naza kwiririmbira nkabona umupaste umubosso rudushinzwe ewana nkubise nk'agahumbi kweri fimba ngajya kwirira ngira ngira courage ngarukira mu rusengero gutyo gutyo kandi nge sini kuva navuka sinigeze nk'inzoka cyangwa mu mwitabi turi kimwe ibura ntago nyafata ibikoresho niyo mpamvu wabonye iyo campaign kuri stage nazaga nkandandamba enerije kabisa nazaga nkandandambara kabisa mvuga ati ngewe ndi kumwe n'abastari baremereye mu Rwanda no bubashwe bafite izina riremereye ngewe ndandambara nda buri campaign kuva yatangira wabonaga amavina kubitaga hasi kabisa n'ubu ngubu urumva bari kumvura ndi kwivuza yes nge ndi kwivura ndimo ndivuza ariko birimo birabira ejo niho bazancira mu bandi ubundi kwivuza kuko nabikubitanaga na technique ariko byangiraga ingaruka rero nyuma yaho ngaho no pasteur ya manuriye amatipeti utafanya nyimbo za kuri ndirimba igere mu hanze no mu Rwanda ariko nge sinabyemera bigeze 2014 niho natangiye kujya kurimba Uganda Nairobi mu rusengero mbona ikimenyetso cy'ambere cy'Imana ko sinabyitaho urumva ariko gama yamvuye mu Rwanda ugiye muri Uganda ngiye kurimba muri Nairobi mu mujyi wa Nairobi navuye Uganda mituta tujya Nairobi ubwo nari bari bandekirise ndamva muri Gosheni njya muri Nazare Pastor Rwaramba wari Pastor Rwaramba afite umwana ushinzwe sound iyi sound ya RPF College ni sound daddy umuntu ukora sound niwe umwana wa Pastor niwe ari president wanjye ndabona naguciye mu ijambo muri church bakora recruitment none nimyitozo twarayikoze baranishyura maze reka nimyitozo bishyura aba gospel abantu baririmba abacuranzi barishyura abantu benshi basigaye icyo gibakuze selection tujye kurema muri ari conference yari conference ya Nazare ku rwego rw'isi urumva ariko irahubiye barahurira muri Nairobi pasera rantoranye kuko naririmbaga abandi barakotije ngiye anangira passport anangira itike amafaranga hari ibihumbi 50 twagiye n'imodoka yana amaguru garabyimba bayama no bihura naye amavunja amavunja ari yarakize naye mfite ingufu naye mfite ingufu naye nyifite ibyo amavunja tujye tubigira kuko yaje Imana namvashije amavunja garakira pasteur anjyana muri Kenya ubwo n'ikimenyetso cya mbere cy'Imana ndagaruka mu Rwanda 2015 2015 none icyo gihe niho nanditse ndandambara kuko numvaga ko hari aba mu Rwanda aza bamatora 2017 nandika script ya ndandambara wo banyarwanda ndimugira ubwoba leta y'ubumwe ndijibesha yari inzu Rwanda rwacu izaturinda ndandambara yandera ubwoba umutekano gwacu nugwa kwanza ingabo zacu n'ingotanyi ngo ndawazitsinda ziraturinze ndakurahiye ndandambara yanderu ndandambara yanderu ubwoba ndandambara ubwoba yarinze Kagame zisatinda aratupfukamishije kwanze gupfukama turahaguruka ntabwo tuzabapfukamira ntiyumva ntabwo tuzigera dupfukama ntabwo kudashyiramo akantu ntabwo tuzigera dukora iki ntabwo tuzigera dukora iki dupfukama DJ ntabwo tuzigera dukora ishwi ntabwo pfukama uvugira ngo kwa Jina kwa Jina mbrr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 r
2015 amatora barabaye Yesu afashe ingoni ye arayigutunga arayindunga Nanjye ndi kukubona namba uri kumbona ndi kukubona uri kumbona ndi kukubona mane ndunga ingoni yayo njya muri studio ndirimo ndayikora yego mubita kirakijwe mwumvishira ndirimbo yanjye yambitwa kungereta urumva ndi gukoresha rinojwe wapi ndi gukoresha ijwi nk'irya Simba wo muri Tanzania risanzwe risanzwe ryanjye by'umwimerere yego ubundi ni kuri ya moka yego kuri umvishe kungereta ubundi ni kuri ya moka yego kandi eh n'uko turabahanze turabamutsiriga kungereta ari ubwo n'iki kungereta bisona nko kuri itekere ikagukarata itekere ikakuga kungereta so kungereta ndi uri kumbabaza uri kumbira maneno yako yananicoma amagambo gawe gari kundwika gari kungarata gari kundwika uri kumbabaza sana uri kunkereta uri ku uri kunkarata so urumva iriya ndirimbo mwashizemo ijwi ryayo ntago rimeze nk'ijwi riri muri ndandambara yego nakoresheje ndandambara mujwi rimeze kuri ya rimeze nk'irya ba Sergeant Robert ariko nirefe kuri Joseph Chameleone kugira ngo ritange imbaraga kabisa ubwa mahirwe indirimbo isose nkora nkora competition aha president ari kuza irubavu nkora competition y'abahanzi bararirimba mu ntara muri ako karere bararimbira kuri stade ya Mudende ivuga ko yaje kuri Mudende yego abandi banze cyo giye yaje bari itsinda za ba Band Boys ba Dream Boys bari bahari ba Knowless cyo giye barabara ba legend bakomeye cyane none ubaza mbasanga he basanga kuri stade nanjye banzanye mu modoka nzi nyine ndirimba nk'umuntu umwe ako karere tu aho ngaho kumbi boro yanjye Imana yayitewa yayiciye ngo yayivumiye yewana kabisa vugira ngo kuyivuma kuyivuma Ezekiel kane deka twite tuvuga ngo kuri ndandambara ku Imana akoze ibitangaza ndirimbira kurwa irya hiti ni naho namenye umurongo go muri bibilia guvuga gute umuntu ufite bibilia hano ntago nayibura fashe fashe ntago ndavuga nakantu gato na masegonda mite ndangiza ibyindiri mite ndangiza ibyindirimbo dukomeze nibindi ni hehe ni muri Ezekiel Ezekiel kane 15 uso mu go murongo eh reka nze manze mu gero Ezekiel Ezekiel kane Ezekiel kane 15 kane 15 kandi uje uvuga ijambo ngusubize oh ngiye mfite bible yo muri english okay nje ndabisobanura kinyarwanda allez-y allez-y en anglais mbese ya quelqu'un qui a tiens bible en kinyarwanda nubwo ngo Ezekiel chapter 4 15 sura kuri 15 mu izina rya the choice life izina rya ry'Imana maze arambwira ati maze mu kinyarwanda hageze mu kinyarwanda kwa jina reka Brenda wari uyasoma bwo Brenda akira dusomera no murongo akira soma mu murongo ugende gake Brenda nuzi gusoma wewe ugende gake 15 oya soma oya naje guseka gena umva mbabwiza DJ DJ abazungu baravuze ngo tupfukame turabihakana turahaguruka wenda soma siko bavuze niko somera umurongo nkubwi DJ cyangwa nge wowe so wowe maze arabwira ati genda gake ngende pastiri hano maze arababwira ati dore tangira hejo ntangirire hejo maze kuri maze arababwira ati dore dore komeza oya nakinyere bibiye mu rusho mu bibiya nago ari kintu gisebetse ibyo ni ibintu byahumeshwe n'Imana ehe twagiye maze tagira ambaye ngadaka dore wahe iki yabantu soma umurongo ba ariko DJ soma ubona wanani y'umunanano mu rusengero pasteurize ndiye DJ soma umurongo udategwa kandi unarande guhagarika twagiye maze arababwira ati dore amabyi y'abantu ngagiyute amabyi y'abantu ngagukuyeho rekera maze arambwira ati ngo amabyi y'abantu ngakoze iki ngagukuyeho gira mugenzi wange Imana igukuye amabyi Imana igukuye amabyi Imana igukuye amabyi y'abantu bagusize
Imana ikugoma by'abantu bagusize namwe muri kudukurikirana nyagasani abakuyeho ngoma byigose babatotobetse babasize ku mutwe kugeza ku bitsitsino by'amano y'amaguru yawe y'amaguru y'amavunja bishatse kuvuga ikiri nuko ngo imana ikindi ishaka uya ngo ikure hama by'abantu bagusize agandagara mujyama byo muri toilette bari kuvuga mu yego ni gisuzuguriro cyane ya fete ni byabina abantu bakuvuzeho bibi bitari fresh abantu bagunaguzaba ngena ndu mugiye ngena bagamuzima ku muntu wambura kuti uyu nguna uyu mwana nagazegera baho rero nari nagazegera baho bro nari fita maguru ngo yabyimbye cyane nara byimbye amatama mukanwa baramburusaga namaraso akagirute kagaza ewa meze nabi cyane ariko kuvora mu bye yandeze nangira kugara ubuzima njyana kushuri nk'abandi biragiye bigenda biza bigenda bigenda biza gake gake imana igenda imvura nyine igagukuraho none se nyuma imana rero imana nje impamvu nari nkubwiye 2017 nje navuga ko ariyo imana mvanye amabyi y'abantu ari bansize hanyuma iramenyekanije so ndabishimira rero ni imana nagaru gusetsa nge ngo ndabona mu matara yo muri 2019 ni namwe namenyekanye yego cyane ngenda nabishimira ni imana kuko yabonye ntabwo imana imeze nk'abantu ibyo byose ndabishimira imana ndetse no kuba ndahangaha no kugira ngo abantu banamenye ko imana ikora kandi nanjye namenye ko imana ibaho burya uyu mwaka burya nabwo nemeye ko nyagasana abaho kabisa akenshi abantu bavuga yuko mu Rwanda ushobora gukora igihangano kikagera kure umuntu ukomeye cyane igihangano kikaba igikomeye ariko ugasanga uwagikoze nta kintu bimumariye mu buryo bw'amafaranga bw'iterambere mu buryo busanzwe wowe ntabwo ari ndandambara twabonye indirimbo igakubita ikagendera n'ubu ikaba yarakubise bikarangira gutyo gusa iki kibazo kirakomeye ariko ndagerageza ngisubize neza first of all abanyarwanda bagomba kumenya ko ubundi igihe ntabwo nakoze indirimbo ndandambara kugira ngo ngende nishyuze FPR nishyuze umuryango wa FPR mwabona ibintu bakoze imbaraga batanze uya ngo igihugu kimere gutya ariko n'ubundi nawe nizeye ko namukorera FPR ngo yikorere amaboko kandi naranabibonye yego intego yanjye kwari ugutanga igihangano kigasubizamo abanyarwanda imbaraga kubera amateka y'igihugu cyacu abanyarwanda kandi kibasuzamo imbaraga bakagira bagira icyizere cyo kubaho kandi kuko ni nako byagenze cyane mu buryo bw'ubufatiko rw'amafaranga urumva kira gihe nakubwiye ko byanageze n'igihe nkajya ndara no hanze wenda ntabwo ndinjira muri buzima kubera ubuzima bwarankubise nkajya ndara no hanze ubuzima bwarancanze nkajya ngenda bakancumbikira ku kigo cy'abanazareti ni materi wa ngonga nkakama n'ibyo kurya by'abanyeshuri biga muri interna tumeze nabi nkuri indirimbo ndi muri South France indirimbo itanga message mu buryo bw'amafaranga rwo bufatika nge kintu cy'ambere cyanshimishije nuko bwa mbere njya gufata ku mafaranga nyuma y'ibyo bibazo byose mira ndirimbo yampaye amafaranga 1900 aba amafaranga 1900 ndi mu buzima bubi cyane cyane naratenda umugura bahanze naraguze ubwara mufata n'ibiki kandi ndamufata ndamucumbikira yabaga hehe mu muhara mu mbuga ngari ku gisenyi hanze nagari hanze y'igihugu bwa hanze yabaga hanze muri Amerika mu mazu y'abandi naramucumbikije mu mazu y'abandi kinyarwanda no kiracangacanga kabisa namucumbikije mu mazu y'abandi iwa ndagenda nyine umuryango uranyibuka telefone irangira sona aronda ndambara bite umeze neza ni sawa ku telefone yanjye indirimbo yaragikora ihita ariko nimero zanjye zigira hano zisigara njyewe ntabizi ubuyobozi buramamagara kuri telefone baramamagara bangurira agasukari first time kambere mpita mvana umudamu hehe mu gucumbikisha mpita ntangira gufata gukodesha inzu umudamu n'abantu nibwo natangiye gufata inshingano mpita nambwira TV papa ewane njye mbabarire mbe mvuye hano reka none njye kurwana intambara ari naho hantu umuntu uzagenda wenda ningerageza kujya ngaragaza mu binyamakuru bigiye bitandukanye nagenda mbwira abantu buriya ni bibi cyane guhunga ibibazo byawe iyo uhuye n'ibibazo genda ubyinjijemo hagati wowe nyirabyo kuko urwana intambara buriya imana ibona urwana kugira ngo ukemure ibibazo runaka buriya ni imana iragufasha njyewe nagiye ndwana intambara n'umudamu ndamufasha ari hanze nkajya mufasha nyine bisanzwe nacurangaga igisope nkahembwa 400 igisope kino cya live
haye ne kugisenye muri muri gisenye ni mu mujyi ariko ni mu kare karubavu nkafata ibihumbi 2000 nkabimujyana nacumbikiraga yongwa gura mata y'umwana ebani nkona bya bindi 2000 nange nkabyifashije urumva ibyo byose nuko nafashe imwanzuro mvufata nge mu bibazo byange mbihagara mu hagati kabisa so iyo namaro ndi kugira ngo abanyarwanda babyumve nago umuntu ahura niba nuka gihura nibazo ngo oh ngo leta ngo izamfasha utangire gutabaza abantu abo bantu naga ari bumwe wowe injira mu bibazo byawe nge ninjiye mu bibazo byange ninjiramo ngiye kuba numva telefone iramamagaye kuri telefone hano ngwino hano bimeze gutya nago cyangwa twagutegura gafanta ariko nago ari kukwishyura ibyiza biracyari imbere urumva nababyeyi babonye Valerie igihangano nakoze fata ibihumbi 900 ni menshi yari amafaranga menshi ndayafata nyuma yaho tena ndagenda fata nangira ndabondora bondabondora kugura stock ibyo kurya mu nzu none ntangira kujya ncuranga ariko n'umudamu akora ari gukora akazi ajya gatangira ngo ajya abona amafaranga mu gihe nabonye nawe agiye yita nitabiye tena kwamamaza abadepite 2019 njyewe na Bruce Melody barongera baramamagara baranyibuka urumva ni imana yamfashije kuko nari namaze kwinjira mu kibagusu cyanjye imana imperamo umugisha so ikibazo rero cy'amafaranga uvuze njyewe ntago nigeze nkura FPL indirimbo ngo nishyuze FPL n'umukandida wayo ariko icyo nashakaga cyarabaye gusa ikindi kintu njyewe nungutsemo urumva amafaranga nanjye kuyabona mu badepite ndagiye naho barangiye ndangije kwamaza naho bahita bankubita akantu urumva natangiye kujya nikorera sasa none kuko abantu bari bamaze kumenya ko ndi ari nge ndandambara aba bose batangira kunyizera mvuga ukuntu ubuzima bwanjye bwaje kubasawa sasa niho natangiye kujya njya kwamamaza ku maduka y'abantu ku Gisenyi uyu niho ndi ari nge ndandambara urumva ntago nari gukora amakosa ngo kandi nta mwene wacu nari navukanaga nawe hango bajya fata bakajya bancira kuri soundi bura ndi umwe musa akazi kare namamaza nkamamaza bakamemba nk'ibihumbi 300 ku kwezi ubu ngubu nicaye ku iduka buno muntara umwe musi wa danje ahembwe inoti y'ijana wa danje ariko nta nugu wabona ninge mu MC muri Gisenyi byibuze ufataga inoti y'ijana iyo nemeje kwicara ku iduka ryo ku Gisenyi naza mu mujyi wa Kigali nkafata ibihumbi 250 umva ubuzima bwagiye neza ikindi cya gatatu wenda nago nguce mu ijambo mu nyamakuru ikindi cya gatatu nungutse ibyo wambajije nuko ndi foto ndi kumwe na His Excellency ahubwo nkora mu biganza wenda wasangare byasigayemo nanjye nk'ibiganza ukoze mu biganza by'umusaza bikoze mutavuze icyo kintu noneho nicyo kintu kiguta icyo kintu kiruta amafaranga noneho ngende cyane cyane kuko njye buno mfite job mfite akazi najyara nka kubita igisope nka twika ibihumbi 80 mu minsi 3 abana bakarya nanjye nkiyambika nkamera neza ikintu kirenze ayo mafaranga abantu babatekereza ngo ngiye ngo FPL ngo yamama amafaranga umva ngo ubyire ikintu kirenze ngiye FPL yamare 2024 uyu mwaka turimo mu kwa gatatu ni hari tariki eshatu tariki 9 z'ukwa gatatu nabyo tariki igimva mu mutwe kabisa telefone yanjye hano yarasoni ngo ni Kigali bugiye gukora remix ya ndandambara abahanzi turashyiramo Ariel Ways ari ni sano ish Kevin sabanzi baremereye bafite amateka akazi mvuye mu ntara ninge muhanzi wo mu ntara y'iburengerazuba wakoze remix ihuriyeho n'abahanzi barenze batatu kandi bakomeye abahanzi batandatu ish Kevin ari ni sano Ariel Ways Mani Marti Muyango Muyango n'imitari arimo Muyango arimo muri refere muri masquire barimo muri refere na Jules Sentore indirimbo remix ibirakozwe yakozwe gute iyo ndirimbo yari guperformingwa muri congrès ya FP agiye kwemera ko arundi we ntabwo ashaka kwiyamamaza arabivuga w'abaturage bamushyizeho pressure arabyemera baramusaho kabyara we tubabarire wongere wiyamamaze turacyagukeneye ubwo yazaga kubyemera rero indirimbo yanjye yahiswemo ko iraperforminga aho ngaho ariko bamanza bakora deal yo kugira ngo abo bahanzi bemere bajye muri indirimbo ariko nanjye nk'umu artist wayikoze ukeneye kugera hagera ndavuga ati ariko nubwo tugiye gukora remix
ndashaka ko iyo ndirimbo iyo audio muyimereze singene kwijya kuri muhanzu wese umwe muri abo ngaho wari wese urajya muri ndirimbo mu diringe nabo bajemo kuko ni nabanyamuryango ariko final iyo ndirimbo muyimereze ibari yanjye ije kuri channel yanjye ya ndandambara official yitirirwa iyo ndirimbo ebane babijyamo babijyamo abantu barabakumvika baremera ndirimbira korwa ebane indirimbo barayima ijya kuri channel urumva afite indirimbo ihuriyemo ibihuriyemo n'abahanzi bakomeye mu Rwanda batandatu ikirenze honono nyuma yo kongere batwara performance mwarabibonye na his excellence rada postinze cyane dufata ni photo turi kumwe na president president wenyine yaraje aransuhuza his excellence nuko iyo photo sinzi niba mu data ko yamenyekanye ahantu hose ko yahagezera ayo makuru natwara yavuze urumva araza aratuganiriza yari yambone none nakubitiya ya mavi muri kureba nakubisa mava ati nica kumuka guvemo kabisa nje none ndakwibone imyaka 7 yose none ndandambara aromonize nani diamond platinum ba Davido bande bavikana rangi bakaza mu Rwanda bakona president y'igihugu cyanjye bakanamusuza nge ndandambara president akora speech ku ndirimbo imyaka 7 irashije sindahura na excellence Bina 24 nge nibonanira nawe ariko ndibuka neza ko nigeze gutaginga kuri X saba president yuko naza kora campaign namaje kumubonana nawe ndiwa ko nigeze kumutaginga inshuro birashobora kuba his excellence arabonye Twitter yanjye cyane arikubuka cyane kuko namutaginze musaba ko naza byuze naza kora campaign kuko nari ndishuwa yuko bina 24 nditabira campaign uko byagenda kose kuko namaraga indirimbo ngiye kurasha mu ba diaspora andi moyange ikoreshwa muri za Rwanda Day ndetse no muri Rwanda Day umwaka ushize ndandamba niyo ndirimbo yakiriye excellence aje kuvuga ijambo muri niyo Washington DC yego kuki ndirimbo yange ijya mu mahanga ngiyewe nanuko nago njya nyerekereza bako birashoboka kuba aba bari kubibona bari no kubyigaho ariko ngakomeza kwihata ibintu byose nokwihata kubaza nkomeza kubaza abaye ndandambara it's okay nakoze hite it's okay nangiye kubona amafaranga it's okay why ntayerekeza indirimbo yange ibwo tamasimba nangira no gukoresha social media ngiye kugitika na management mfite kugeza isa nangira kurwana ya ntambara yaba artiste turwana nazo buri abahanzi mujye mububaha abahanzi nabantu ba mbere barwana intambara umuhanzi muzabona ngo arazwe afite akazi na muri Kigali cyangwa no ko mvuze Kigali ko niho abumuhanzi mukuru uzwi umuhanzi wese uzwi abi Kigali so nanjye ndandabana narahunze natabaje wakomeye natabaje nago byoroshye ariko kugama hirwa Imana yarabikoze nuwe muhanzi yoboye mutabare mitanzi Kigali ndahunga wahunze narahunze mu ndara ndi Kigali atuye asigaye atuye Kigali amazi imyaka ibiri tunye tumuhanze umunara ngende ndi umuhanzi wa Kigali ngiye reka nkubwiye ukuntu ntari umuhanzi w'umuntu ikimenzo cya mbere itandukano ni iri waho umuhanzi wo mu ntara no kuba umuhanzi w'Ikigali bro hano niho kwihembe my god ari Kigali ubuka muri covid ko mu pastor yavuze ngo shima umuntu yaravuze ati nasize umugore n'abana ndagukurikira muryango ni n'umwanzo w'umukara ndasize umugore n'abana siga masamu tsigici mita nizira Kigali wabo wa byose niyo bera ninde mu mamenya ko ufite abana bane duraga twe kandi niyo gushaga peruze peruze niyo je niyo gushaga peruze ingwe zanje izo ingwe zanje zaje mwirende do ese ko ndimo wagira ngo zira tukira ingwe zanje nako mfite umusasi w'injwiri ariko ingwe ni irende kubera Kigali town yes town ni ma Nagomunashakiki. Eh, ikibazo yizinduka. Nzajya ngenda. Oya ntara ntukayo. Reka nkubwize ukuri. Ngiye ko mvuga. Nzajya ngenda. Ngiye kurongora umugore wanjye cyangwa ngiye gutera akabariro. Yo kubwize ukuri kuko kubera yuko niko bimeze. None se icyo ari kintu. Hari ikintu kirenze kiri mu byo mvuze? Oya ntacyo. Hari ikintu kirenze kiri mu byo mvuze? Oya ntacyo. Nso naguteraga akabariro. Oya nta mugore ngira. Eh? Ngiye nta mugore ngira. Mbese nta rugo rwo kwaza kwezi utarabikora ngo kwezi zaho kwezi imyaka wa murezi umva
konga twenyeje duwa sasa dukomeze kugira ngo abantu nabukije muke umaze ukaza turabikora twagira ngo abantu badukije baryoherwe Brenda umaze ukaza turabikora DJ ndagora wabikora mwa ishwe ishwe twumve babyumvira twumve urumvira ngo ngwihumurize Arumo tubwira ijyaye ruke. Buretse guma honga. Eh, usitubwira ijyaye kawe kari. Ngira gira gute. Ngore ko bateranje no gura kuri. Gutya. Uko bateranje ngo yino imugisha. Shira no. Ya ningitabi kabisa. Niri joro. Agira ningitabi. Araheruka. Mva vrema vrema kabisa. Nigiye ntabwo kiba kiri ku ruhande rwacu n'undi nacyo kiba kiri kugenda urumva ko ndambara n'umuntu ufite story nyinshi cyane twazaganira noneho byihariye byimbitse amatora yarayarangiye intego yari uko bibi ijana ku ijana ariko bimaze gutangazwa 99 n'ibice 15 ahari sibyo abo ngabo niba bitabi ijana ku ijana erega hari intumva ziba hano hano mu Rwanda niba batujijana abo batujijana ni intumva ntago ari abantu bazi agaciro k'ibyumusaza yakoze ni gute abantu baturanye bagatura umuntu 98 ku ijana twe twashakaga ijana ariko byagaraye ko hari intumva nazo nk'iyo ariko ako bizagira igihe bikunde bizagira igihe bikunde ko abandi bamaze kurira indirimbo z'insinzi ubwo wowe ntabwo uri muri gahunda y'ubu ni ndandambara iri mu bice bibiri ndandambara iri mu bice bibiri ndandambara muzare birebe neza none si muri Rwanda Day tuba turi mu matora ariko barayikoresha nakoze version ebyiri nakoze ndandambara version 1 irimo message yo gutora mutore Perezida Kagame niwe wavuze uzamutora yarinze Kagame za turina nkora nindi ndi kutaka inkotanyi udasabwa igihugu cyacu ubukerarugendo harimo iby'u Rwanda rwagezeho kwa so urumva ni version ebyiri iyo ngiyo rero iby'u Rwanda rwagezeho niyo bakoresha mu buzima busanzwe n'ahandi hose ku ma radio station no hanze y'u Rwanda mu diaspora ya ni sawa cyane harya YouTube channel yitwa gute YouTube channel yange yitwa Ndandambara official Ndandambara official ariko hariyo Ndandambara eco speed iyo ngiyo ntago ntibayikoreho nabayanyeretse barayinyibye ariko nahise nkora indi yitwa Ndandambara official ni nayo namamaje cyane iriho n'indirimbo iyo abasabu barenga 3000 n'abantu badukurikiye bagende basubscribing kugira ngo Ndandambara official kuri Instagram yitwa gute naho nitwa Ndandambara official Ndandambara official no kuri Facebook Ndandambara official hari mfite na Facebook yitwa Ndandambara ndere ubwoba no kuri Twitter nitwa Ndandambara official ni sawa cyane ubwo rero abantu bashaka kuzajya bakurikirana buriya iyo umuntu umukunda umufana ugomba gukurikirana ibyitekerezo bye bya postinga mugene mu following Ndandambara official kuri Instagram n'andi agiye atandukanye reka DJ Modoreza akaruko gato yakumuziki dushimire Ndandambara ko yatuganirije tuzamushaka twenyine no tuganire byimbitse kuberako urumva afite ibintu byinshi cyane twa twaganiraho DJ Musa ufite Ndandambara ari mix ni yo shaka kwatamo ibari udutamo irimo muyango ndebe karimo muyango n'imitari si wangaye ko harimo bose barimo kuri ariko nta video nta kibazo uragerageza iyo ndayumva ijwi rya muyango narize sabizeze remix Ndandambara ndiri yego ni sawa cyane ntugiye kuri ya screen yawe turacyahari abatumirwa baracyahari katwumve Ndandambara official remix yahuremo n'abahanzi batandatu zise Ndandambara wenyewe turacyahari let's go the choice live